Amanota y'ibya leta ni amanota yari ategerejwe n'abanyeshuri bagiye batandukanye, haba abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu bawusoza ndetse n'abanyeshuri bari gusoza umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza ndetse n'amashuri yisumbuye. Inkuru nziza ihari rero ni uko kuri uyu munsi amanota agiye kuba yajya hanze kuri uyu munsi tariki 20 z'ukwezi kwa munane mu mwaka w'ibihumbi 2026. Ni amanota arimo impinduka nyinshi, haba mu buryo bwo kureba amanota ndetse n'uburyo bwo kuba umuntu yakwakira rizati uwo ari we wese akareba amanota, kuko ubu ngubu buri wese ashobora kuba yareba amanota y'umwana ashatse. Ni ibintu rero bikomeje kuba byavugururwa, sisiteme yo kureba amanota ikomeje kuvugururwa cyane. Birumvikana rero, reka nguhe ikaze wowe munyeshuri aho uherereye hose, wowe mubyeyi aho uherereye hose, nawe utiga gusa ukaba ukeneye kumenya ese ibijyanye n'amanota bimeze bite, nguhaye ikaze. Njye wumva nitwa The Brown. Nimba ari bwo bwa mbere wagera kuri iyi channel, ndagusaba kugira ngo ubanze ukande subscribe, ubundi uze gukanda no kongera kugira ngo buri kintu cyose gisohotse hano ku iyi channel ujye uhita ukibona mu ba mbere, kandi ntibigusabe kuba wakora search ngo ushakishe ibyacu, kuko n'ubundi biba ari ingenzi uba ugomba kubimenya. Niyo mpamvu uba ugomba gusiga ukoze subscribe, by'umwihariko ugakanda no ku nzogera. Rero uburyo amanota ari butangazwe nibwo nje kuba nakubwira. Nta kundi rero, amanota yo ukuntu araba ahagaze, amanota yose yaba ayo mu wa gatandatu ndetse no mu wa gatatu yose yashizwe ku ijana. Ubwo ngubwo rero abantu bakeneye kumenya ngo byifashe bite. Nubwo yose amanota ari ku ijana, ni ukuvuga ngo hari amanota bafatiyeho nayo mugomba kumenya, kuko niba ari ku ijana birumvikana hari amanota umuntu agomba kugira ku ijana akimuka akabona pasi. Nk'uko mubizi, umuntu abona avuga ko abona 9, nyuma yaho akagira amanota ya boarding, akagira n'amanota yo gusibira. Of course ngira ngo wabyumvishe neza ko twinjiye noneho muri update za nyazo. Amanota ya boarding school murabyumva neza, ni ku bantu bagize hejuru ya 70. Ni ibintu bisanzwe bizi ko boarding school nta muntu ujyayo adafite amanota ari hejuru ya 70. Ubwo rero abantu bagize hejuru ya 70, ubwo birumvikana ko ugomba kuba wagiye boarding school. So rero abantu bazasigara 9 school muri day school, abantu bazasigara muri day school ni abantu bagize munsi ya 70 kugeza ku manota 50. So birumvikana ko niba warabuze amanota 50 kuzamuka kugera ku manota 70, ayo manota niba warayabonye, ubwo ngubwo birumvikana uzasigara muri day school, mu gihe abandi babonye 75 kuzamura kugeza kuri 80 bazazamuka bakigira muri boarding school. Aho ngaho ni mu wa gatatu, ngira ngo mwabyumvise neza, ni mu wa gatatu. Gusa biri difa cyane, biratandukanye n'amanota yo mu wa gatandatu primary school. Ngira ngo iyo ari hejuru cyane, kuko kugira ngo ubashe kuba wajya hehe, kugira ngo ubashe kuba wakwateninga boarding school, ni uko ugomba kuba warujuje amanota ari hejuru ya 80. Ngira ngo rero abantu biga primary ni abantu baba bashizwe hejuru ku kijyanye n'amanota, baba bari difa cyane, baba batandukanye n'abandi. So biba bisaba kugira ngo fight for that
biba bisaba kugira ngo uhangane cyane fighting kugira ngo ubona aya manota, birumvikana ko kugira ngo uve muri primary werekeza muri boarding school ni ibintu biba bikomeye. Abana baba bagomba kuba bagira icyo nakwita ko bagomba kuba bagira umuhate, umurava, courage nyinshi kugira ngo ube wava muri primary uhita werekeza muri boarding school. Ubwo rero abantu bo muri senior 6 baribaza ngo ibyabo byo bimeze bite, so ndi hano kugira ngo byose mbibahereze 5/5. So rero muri senior 6 amanota yabo today ntabwo ari buze kuba yajya hanze uyu munsi, gusa nabo bagomba kumenya ngo ese amanota yabo azajya hanze ryari. Nyuma y'iminsi 5 amanota ya primary ndetse na O level agiye hanze, hazakurikiraho amanota ya senior 6, ubwo ni superieur. Abantu biga muri uwo mwaka nabo bagomba kuba bamenya ibyo ngibyo. Ku kintu kijyanye rero no kureba amanota, icyahindutseho ntabwo ari ibintu bikomeye byahindutse, gusa ikiriho ni uko icyo bisaba gusa ni ukuba wasura urubuga rwa NESA kuri ubu ngubu ugatangira ukareba amanota. Bisaba gusa ngira ngo kugira ngo urebere umwana wawe cyangwa se urebe amanota y'inshuti yawe ntabwo byakundaga, gusa kuri ubu ngubu birakunda cyane kubera ko icyo buno bisaba gusa ni ukuba ufite kode noneho y'ikigo. NESA igiye gutanga amakode y'ikigo, mu gihe umuntu wese afite kode y'ikigo runaka azajya abona uko yakisesinga ku manota ya buri munyeshuri uwo ari we wese. Birumvikana ko rero hari abanyeshuri baba bafite umuco wo guhisha amanota, agahisha amanota ababyeyi be, agahisha amanota inshuti ze. Rero NESA bwose yabasize hanze, ntabwo muzongera guhisha amanota kubera ko buri umwe wese yamaze kuba yakemererwa kuba yakwagisesinga ku manota ya buri munyeshuri wese niba azi kode y'ikigo runaka cyahawe. Birumvikana neza ko abanyeshuri mwamaze gusubira ku ishuri, reka mbifurize kuba mwazagira umwaka mwiza wa 2026 2027, ndetse mbifurize kuzabona intsinzi. Abatsinze congratulation, abantu bagifite urugendo rwo gukora ndavuga ngo ubwo ni ugusubiramo, namwe mushiremo